So man, I'm so today. So man, now. Thank you, may God bless you. God bless you too. Thank you, Kamu. Jesus, good anniversary. The Choice Live. Yes, yes, nungye kwa ikaze rero nanone kuri The Choice Live 2. Murabizi yuko twagize isanganya cano mwari musanzwe mureberaho content tubakorera ikibwa. Ubwo rero twa turi gukomeza kubana namwe kuri ngiye, tubashishikariza no gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byose dukora bari kuri televiziyo ndetse n'andi hatandukanye mujye mubasha kubibona muri aba mbere. Aha rero tugeze ni kwa Aliakur, uyu munsi akaba yagize isabukuru y'amavuko. Phil Peter nkaba niyemeje kuza kumutungura hamwe na team ya The Choice Live n'abandi bantu batandukanye. Aha nkuko mubibona ni mu rugo iwe, akaba ari umwe bakobwa babajije tafaranga, niko nkunda kumva babivuga. Reka rero tuze tumugogerere hano hanze, tumurindire. N'ubwo bitoroshye bisaba guhisha keke iki, kandi arimo aritegura kugenda kugira ngo atabimenya. Aha, stay tuned. Ready, ndumva agiye kuza. Ariko ashobora kungwa hari we. Mana yanjye. So man, I'm so today. So man, now. Ariko uraririmba. Singutungwe warumfashe. Thank you, Sha. Thank you. May God bless you. God bless you too. Thank you, Kamu. Jesus, good anniversary. Yewe, ubungu tuvugana. Ngiye gusura abarwayi. Bagabaga mu bitaro. Yes. And you may join us. Yeah, naba joininga ntari. Thank you. Let's go. Let's go.
Ni ari ya cool guturuka muri Domemo Tours umuyobozi mukuru wa Domemo Tours ngira ngo muri kumureba uyu munsi yagize isabukuru cyangwa se yavutse ariko yahisemo gusangira n'abarwayi tugiye kuganira byinshi tumubaze impamvu yahisemo gusangira n'abarwayi kuri uyu munsi we w'amavuko ari ya cool naratekereje ndeba ibintu imyaka yose maze y'ubuzima bwanje ndeba ejo bundi nagize aga challenge wenda ntari buze kuvugira hano ariko nakabwiye abarwayi naje gusura nshaka kubera aga challenge numva nshaka kugira ikintu mpa mama wanje nk'impano urumva ni bwa anniversaire yanjye ariko akazi gakomeye ni uba waragakoze so ndangije rero ntekereza ko nta kintu waho umubyeyi kibaho uretse kuba kumwereka ko cyangwa kuba umuntu kugira ubumuntu nyine akabona ko yabyaye umwana ufite ubumuntu ni muri urwo rwego rero nabikoze kandi ntekereza ko kuba naje nkisangira n'abantu barwaye bababaye biruta kuba najya gusangira n'abantu amashampanye nyine hari abandi bantu bameze nabi yego nabo twasangira ariko nabo bakeneye kwishima ya ari yakuru karangwa uyu munsi w'amavuko utandukaniye he n'indi wagize kubera iki wahisemo kuza hano kuri iyi nshuro impamvu nabihisemo kuza hano kuri iyi nshuro nari maze kuyivuga ahubwo utandukaniye n'iyindi umuntu arakura umuntu agira experience umuntu agira ibitekerezo bishyashya so niyo mpamvu uyu munsi wabaye special compare ku yindi kuko mbona ari bwo bwa mbere nagira isabukuru y'amavuko nkayizihiza mu buryo bushimishije n'umutima wanjye ubundi kuki ari yakuru yaje kwizihiza umunsi w'amavuko ari kumwe n'abarwayi ni ryari ubundi umuntu yumva yafasha abandi kuri ari yakuru njyewe mu buzima bwanjye ndi umuntu ukunda kubona nagira impact mu buzima bw'umuntu uwo ari we wese so ntabwo numva ko hari igihe wakabaye ufasha abantu igihe cyose umuntu afite ubushobozi cyangwa afite umwuka wo guhumeka ntiyabura icyo afasha undi rero ibaze hari icyo wenda warushije undi ukakimuha byaba ari ibintu byiza ntibisaba ngo ni ryari ntibisaba ngo ufite iki nta muntu wabura icyo afasha mugenzi we kandi noneho iyo byagize neza ukaba ufite n'ubushobozi gufasha numva byakabaye ari umuco uturanga nk'abanyarwanda ese hari igihe ari yakuru yari ari mu buzima bugoye cyane ku buryo wenda hari igihe ajya akibuka agahita avuga ati
So ubuzima ubuzima bubi ndabuzi especially nk'umu mama ndabuzi cyane ku rwego ntashobora kubena kugwa details ariko aba ba mama uko biyumva nange ndakuzi so niyo mpamvu ubona nkunda kwibanda ku ba mama nkunda ba mama n'umutima wanjye wose ufite ubushobozi imana ikama amahirwe ikama ibihagije wenda biruta ibyo nakumva naba hano naha n'ukuri byanshimisha kuba nabiba Kunda mama cyane ko nawe uriwe nawe uribandaho tugarutse ku byo watanze waba byaba nta kibazo kuba wabivugukabwira abantu nago nshaka kuvuga ibyo natanze gusa ibintu natanze na bano bantu ntago narimbaze bagiye bafite ibibazo bitandukanye uyu munsi twasangiye nabatekeye ibyo kurya twariye n'inge nabitetse ndabiteka ndabipakinga ndabibazanira mbazanira ibikoresho by'isuku iby'abana ndetse n'iby'abamama ya n'ibyo kurya byibanze ikindi nagerageje kuganira n'ubuyobozi uko byagenda kose harabona giye menya ntari nsanzwe nzi n'ibibazo byabo ndabimenya birenze uko narimbizi so ntago nakubwira ngo wenda ngo birangiriye aha nzakomeza nkore follow up ngire n'ikintu nakomeza gukora bitewe n'ibibazo bihari kugeza ubu ngubu ibyo twabonye byari ibyo kunywa ibyo kurya n'ibikoresho by'isuku hari wenda hari icyo utekereza ku barwaye umuti hari umubare wabo nakurikira nkavuza cyangwa ubufasha wabo ufite ya nk'uko nari nkubwiye urumva ntago nari kuza ntarahura n'umuntu ngo mvuge ngo ndazana ubushobozi runaka ntazi ikibazo afite ngo ni iki ariko ubu ngubu ndagi nababonye ikibazo ibibazo bafite na bimwe na bimwe nabyumvise so ibisigaye nyine nzabikurikirana uko mbishoboye yego ni byiza ariko reka tuve mu bitaro twinjiye mu buzima busanzwe cyane kuri icyamamare Tu vois, tu as douche quoi, non? Mais moi, tu as douche quoi, oui, oui. Quand tu connais vite ça, tu as douche quoi, non? Oui, oui, oui. Quand tu connais vite ça, tu as douche quoi, non? Oui, oui, oui. Quand tu connais vite ça, tu as douche quoi, non? Oui, oui, oui. Quand tu connais vite ça, tu as douche quoi, non? Oui, oui, oui. Quand tu connais vite ça, tu as douche quoi, non? Oui, oui, oui. Nifite n'umushuti wanjye n'umuvandimwe mama wanjye aramuzi abantu bo mu rugo baramuzi ni inshuti yanjye y'igihe kinini noneho tubana muri entertainment ni umuntu umbwira ngo ngwino tugende nawe akahita aboneraho akaza agakora akazi biravangavanze bya filipita byakoroye kumwaproachinga kumwaproachinga aba yaproachinze igihe cyose Ejo bundi ubwo twari ku kibuga cy'indege uvuye kwakira igihembo aho pe kuri ku isabukuru y'amavuko yanjye mwagiye mungirira mu mumbarira ibyo bintu tuzabiganira ngiye kuzana ikindi gikombe birangirira ibibazo by'igikombe uravuze ngo ntabwo tuzongera kuganira kigomba kuboneka nyine kitabonetse ubundi cyangwa uburyo biboneka ari imbaraga wabishyizemo ejo warakajwe rero Entertainment, tuba ntekereza ko abanyamakuru nkawe wahari ubu warakaye oh, yeah. nuko rero ariko mbere y'uko nkurekura ubwo wari urimo guhereza abantu abarwayi bakuririmbi yari experience meze gute umurwayi ararwaye navuga ngo ubuzima ntibumeze neza barakuririmbiye bakifuza umunsi mukama kuko byari bimeze bite cyane numvise narebye ukuntu bishimye
kuri faces zabo ndibuka umuntu bishimye navuga ati nshano kuri natekereje neza imana yabwe icyubahiro kuba yanzanye igitekerezo kiza mu mutwe n'ukuri iyi anniversaire niyo anniversaire ya mbere ikimishije kuva nawo hope kubona abantu bari bababaye bishimye kubira akantu gatoya wakoze byanteye ishyaka n'ishema ryo kuzakomeza kuba umuntu umeze nk'uko uwo bambonye mu munsi imyaka iravuga uyu munsi cyangwa irakomezwa ibanga iranga muntu yanjye narayibuze kandi narababwiye ngo nge ntabwo nzi guteranya urumva inyandiko zivuga ngo ijambo waduhishe ngo waganirije bariya abarwayi mudashaka kuvuga wari tubi yego noneze reka kushaka kujya mu ntara Don't choose life.